Bamwe mu baforomo bakorera ku bitaro by'abafite ibibazo byo mu mutwe bya karayesi biherereye Ndera mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali. Ubu noneho bageze aho batabaza kubera ko ngo abarwayi bakurikirana umunsi ku munsi ngo bajye banyuzemo bakabakubita ndetse bakanabakomeretsa. Kanziga Epifanini na ukuriye aba baforomo bakorera muri ibi bitaro bya karayesi bya Ndera. Ubu ukuboko kuri sima kuko yavunwe bikomeye n'umwe mu bafite ibibazo by'uburwayi bwo mu mutwe igihe yari arimo amwitaho. Ku buryo ngo byagezweho nubwo buri umutabara agatabarwa n'ubundi n'abandi barwayi bafite ibibazo byo mu mutwe nk'uko twamusangaga imbere y'ibitaro bya Ndera yabidutangarije. Nagize impanuka mu kwezi gushize ariko ingaruka byangizeho nuko nyine naravunitse igufa y'akaboko. Kuvunika igufa no kuvuga no umurwayi wo mu mutwe narindi kwitaho n'ubundi hari weekend ndi gukora ndi genyine nk'umunasi, ariko haza kugera igihe umurwayi agira amahane, ariko yagize amahane n'ubundi ndi kumuha ubuvuzi ndi kumuha imiti asa n'uyanze, ariko aza kugera igihe ubona agize amahane nyine. Nahise rero nitabaza abandi barwayi baraho hafi ndavuga nti nimuntabare. Icyo bakoze baraje baramufata ariko bigoranye cyane ku buryo nyine nashidutse navunitse akaboko naramuhunze ariko biranga nyine arankubita shiduka navunitse igufa. Hari igihe kigera ugasanga umurwayi wantabaye we rwose yarasanzwe ari n'umuntu ugira amahane, ariko kubera iyo mpamvu yahise aza yihuse kubera natabaje umurwayi aba ariwe muntu ngeraho bwa mbere ariko umukirina nawe yahisaza. Aha yashimangiye ko atari wukubiswe n'aba barwayi bafite ibibazo byo mu mutwe bivuriza Ndera, kuko ngo n'ibikoresho byabo bitandukanye uretse gukubitwa nabyo ngo bigenda bimenwa n'aba barwayi, bityo bagahera aha basaba ko ngo hakagombye kureba igikorwa kugira ngo bongererwe byibura ngo mu gihe agiye gukubitwa n'umurwayi abe yatabarwa na mugenzi we ngo kugira ngo atabarwe n'undi murwayi, kuko nawe ngo yarigeza n'ubukana ubundi akamukubita ngo akaba yamumugaza bikabije. Bisanzwe bibaho gusa nkanjye igihe nari maze n'ubu ngubu nari ngize iyo mpanuka yo gukubitwa akaboko, ariko ubusanzwe tujya tugira impanuka zitandukanye. Hakabaho igihe umuntu aje akagukubita akakumenera ibikoresho nk'amarinete akakumenera nka telefone ayikwatse nko mu mufuka, nubwo yenda dusabwa kuba tutazifite mu kazi, ariko ukagira iyo ngorane ko ashobora kuza nyine ahariho hose akaba yaguhohotera. Hari igihe byabayeho hari bagenzi banjye bagiye bagira ingorane nk'izo n'utuntu dutatunyanda tubaho ugasanga umwe yaza yenda yihusa akaba yahita kugeraho nawe agatangira kukubita, kuko si ukuvuga ko ari jye wa mbere ugize iyi mpanuka nubwo ari jye byagaragaye ko navunitse igufa, ariko hari abandi nabo bajya bagira ikibazo cyo kuba bagize ibibazo bitandukanye kumenwa ijisho umurwayi akaba yagukubita mu jisho. Kuri ibibazo byose ushobora kwibaza icyo bifuza. Twakwifuza nuko tuvuge nk'ahantu bigaragara ko umuntu yakora ari wenyine hakongerwa abakozi nibura umuntu bagakora ari babiri nko muri weekend cyangwa se ku majoro. Ikindi nuko nifuza yuko nk'ibyo bikoresho biba bigiye uko gukomeretswa byaba byiza ko umuntu yavurwa kandi akavurwa mu maguru mashya, ndetse n'ibikoresho waba wabuze bikishyurwa. Yabaye ngombwa ko dushaka kumenya icyo ubuyobozi bw'ibitaro bya Karayesi bya Ndera bibivugaho. Frere Charles Nkubiri, uyu ni umuyobozi mukuru w'ibi bitaro, tuvuganye ku murongo wa telefone kuko atarari muri ibi bitaro. Yatubwiye ko agiye kutuvugishiriza ababishinzwe bakagira icyo babitubwiraho, yaba ushinzwe imari n'ubutegetsi Frere Hakizimana Vedaste, ndetse n'ushinzwe abakozi witwa Osana Prudence. Mukuduha karibu kuva ku isaha 5 n'iminota 5 kugera ku isaha 5 na 57, bivuze ko ari iminota 52 tuganira nabo batubwiraga igikorwa, ariko banga ko dufata ijwi cyangwa se ishusho yabo, bavuga ko ngo ari izindi nzego bibanza gucamo. Gusa icyo basobanuye kuri ibi bibazo, bavuze ko ngo iki kibazo cy'uko abaforomo ari bake ngo atari bake ahubwo ko biterwa ngo n'iki cyorezo cya coronavirus, aho ngo habaye igihe kinini kirenga ukwezi cya lockdown cyangwa se cya gahunda guma mu rugo ingendo zidakorwa mu ntara, ngo abagombaga kuza guterwa inshinge no guhabwa indi miti kugira ngo bigabanye ubukana bw'uburwayi bafite ku marandevu bari bafite. Ibi ngo ntibyashobotse, bityo ko ngo mu gihe ingendo zisubukuriwe abarwayi ngo bahise baba benshi cyane, ndetse basanga n'ibibazo bari bafite mu mutwe ngo byariyongereye, bivuze ko ngo harimo abafite ubukare bigaragara ko ngo bashobora koko gukubita aba baforomo babitaho. Bijyanye no kuriha ibyangijwe n'aba barwayi,
bavuze ko ngo ari uburyo bikorwa mu nyandiko ndetse nabo ngo ibibazo bigaragaye bakabishyikiriza RSSB ikagira icyo ikora. Yanavuze ko uretse ibitaro bya Ndera n'amashami yabo abiri ngo abaforomo bemerewe ari 85 ariko bo ngo bashatse uburyo bashyiramo abandi ku buryo bamaze kugera ku basaga 140 ariko ngo ikibazo cy'abarwayi bo mu mutwe biyongereye. Ibi ngo bikaba ari byo bituma aba baforomo bavuga ko ari bake naho iki cyo gukubitwa bavuga ko ngo ari impanuka yo mu kazi bitewe n'uko muri iki gihe cya COVID-19 ngo abantu bari baragumye mu rugo bigatuma abari guhabwa imiti batayihabwa ku gihe. Ibi byanatumye abarwayi muri bitaro bya Karayesi bya Ndera bafite ikibazo cyo mu mutwe bagenda biyongera, bamwe ngo bazana ubukana ari nacyo gituma aba banasi cyangwa se aba baforomo bavuga ko ari bake. Ikigaragara nuko bamwe muri aba barwayi ngo harimo numwe mu baforomo bafashe mu ijosi benda kumuheza umwuka ku bitaro by'abafite ibibazo byo mu mutwe bya Crayes ya Ndera mu karere ka Gasabo. Ndi Celestin wa Yurusha Amaboko BTN TV.